nugo ruda guruzana na wakuyi iwanyu uza kurubeshira musaza ngo niwe yaruguteye. Umut garipten geçmemiş. Azı kurmayanı gördüm. Evet. Son yürüyüş. Şerir o ne oy? Dadı. Bindere. Bindere. Aho nyeni ya uradimi kijenin da nyeni uradı. Ndimber ndisane gira kwicara ho ofasine nenda mukora cha basi nawe nyene nuri ndi mari kwicara utarinda kumbwira ndabona ubuse tukuzimanira cyo nza nuri cyo cyo cyose nuburuhe ninde hiranyishye numva eba imbeho ya nkubise ndi ndere kandi ndi ndere mu maso ndi mu maso zimwe nene kukubona mu maso yawe. Ndabyaje ariye ko ntamubona ngaha yagiye murumuna wawe rero giye kusura mama wawe ubwo reka ndukire ndakwishyikiriza neza ndewe suranyobewe ntago ndi ntago tugukeneye mu muryango wacu ntago tugukeneye ubwo musaza yarihenze kuba yatoye umugore nkawe ahubwo iyo yemera tukamurehereza umugore mwiza asumba wowe ubwiza ntabwo tugukeneye mu muryango wacu ahubwo tuzakomora ugende ubwo ntabwo tugukeneye ariko se munyengire ntabwo tugukeneye mu muryango wacu urumva ntabwo tugukeneye ntabwo tugukeneye urumva ukeneye kutubwira mu kwa musaza basi mureke nkire nimara ngende mu rugo se uzagenda kubibyarira iwanyu mbega nifuze mama wawe na se wawe ese ni mama yinteye ubwo musaza wanjye yarihenze ubwo wanasanga atari ya musaza wanjye unamubeshera utwikira abandi ntabwo byoroshye pe gase ino ntabwo ntabwo ndi kuyirwana ndi kuyirwana n'igicefu cefu nyine sinda nyine ibintu byawe wabuma ubwo wowe wampaye no mu gikombe kitogeje wa ni hatari kweli ni gupfa kunywa nyine kubera icyaka nyine cyari kinyuze mbega uruhe gusa wenyine kubona n'umurumunanjye ndakeneye kumubona none ko yagiye ntimumbwire reka ndakumene haya amazi uri nyine wasinziye wiryamice muri izo ntebe za musazanje reka ndayakumene eba ahubwo uzaze uhicara hasi ntabwo tugukeneye Mana ndabishimye Bash reka mbe ndirorerera gusa
Aho uzoruhuka ugitwaye iwanyu. Nubwo mbe ndakwitegereza nyine nge musheramye kuri izi ntebe musaza cyo yaguze ukaba uri kurazicaraho nubwo rudaguruzana na wakuyu wanyu uza kuribeshya musaza ngo niwe wari guteye. Nibura musaza wanyu azi ko mumufata gute. Uzakwihenda ubimubwire nzagushirira uburozi mundya ubike ubwo iyonda izaguhitana nawupfane nayo wasekumva mu maguru masha uzahora wowe ujye kwihenda gusa urikocore niyo arikocore tuzakwereka urumva uranagera amatwi uyakuri guture neza aya matwi yawe uyakuri guture ubyumve neza n'ahandi njyewe turi kumwe nawe urumva cyo ntavuze ndahotse turi kumwe nyamba mutonya wanjye yaragutetesha murumuna wanjye yaragutetesha njyewe turi kumwe eyana nzaruhuka ariko womoke usubire iwanyu kwana ntituzi niyo wavuye urumva urarira wiriziki ko tukubwira usubire iyo wavuye ukanga gusubirayo ingo zirazana ubwo reka ndakwitegereze neza aho nyine uri kuririza amarira yakurenze amosozi yakurenze nyine ibyo tukubwira nibyo ntabwo tugukeneye umuryango mu muryango wacu ntabwo dukeneye kubona kagore gasuko menga n'amavuta kisiga amavuta ntamufate raba mu gitondo ntago ndarya biranyishe kabisa aha nyine witeretse ibyo witeretse nyine bwa bundi urubahuka kubera urubahuka ni ukuri ko imana itubahuka nawe twarakubwiye yarase kumva ntange uzenjyana kuba ntashyitse no munsi ntajye ahubwo ngiye kuzita muri terase nzakwitwa n'inzara ahubwo uce pewemo kugenda ahubwo ndagiye kuzita ndagiye ntabwo nakwemera ko uzinjyana ndagiye kubita ntabwo washobora kujya urya iwanyu n'iwanyu bararina umusaza njye ntabwo yakuzanye gutoza ujya useka ibiryo ngaha udakeneye gutekera ugenda iwanyu ubwo ntitugukeneye ujya ujya uyarira ujya tuzita ntabwo tugukeneye ngaha ntabwo tugukeneye ubwo ujye utekera imizigo yawe ugende muri ngaho ntabwo uzambonka na mahoro ntabwo uzambonka na mahoro ubwo reka mwigire kwiruhukira mwiruhukire nyine numva ndushye ntabwo uzambonka utoye ujye n'amazi nzayagusukaho nzayakumena nyine ngaho n'umwanya ubu nzabivamo koko mana koko anabaye none uyu we nimukira nimba n'uriya we ndaravugaga ntashyire mu bikorwa ubu inzara ntigiye kumwica gusa nk'ubushira mbihe n'ubushira abazi ko bino byose bari kubinkura na yanjye
ufite amahoro, umutuzo, umutekano. Mara kuba yaragiye demaye, yarangeze hanze. Yarakoze aragenda pe. Yaranyishe. Ariko se koshari rutiwe yambwiye ngo arakuza kandi nawe ko ari mubi kuruta. Jiye murumu nawe noneho ndabikute. Bana uzambere kamba. Ugena kina kushuza. Nubu musaza wanyazi ko mungenza wutu. Boko kokuzi ko twa tumaze imyaka ingana gutya nta muntu. Tukaba tugeze amahirwe musaza wanyaranhinga nari ku mwana akavuka neza n'ubundi ntabufite mu bibazo. Murabona bino ari ibintu mama kunkorera. Arega namwe muri ababyeyi. Muri abakobwa ibintu munkorera namwe ibyo muzabikorera. Ariko urabivuga nta n'isoni ugira. Twarakubwiye ko tudagukeneye, ntago tugukeneye mu muryango wacu. Ewana, ntago tugukeneye, ushake uvuge ushake ureke. Wowe ukeneye kutubwira mu rugo rwacu, ugatwara icyo gitwari iyo wagikuye. Musaza wacu. Ndakubwiye ko musaza wacu atabyarana nawe nge musa. Ngene kusa raba nge musa kwanza ubona musaza cyo ngene yabyarana nama akabyara umwana sana akazabyara umwana sana ugukwiye kumubyara nga iyo nda yawe ukazabyarira iwanyu nicyo dukeneye basha mpaka uzoruhuka uvuye muri uru rugo mpaka urubemo niyo tuzaronka amahoro urumva wabyumvise ukuri gutura amatwi ubyumve ubyumve neza kandi ndavutse basha reka mbe ndirorerera gusa ako uzoruhuka ugitwaye iwanyu nubwo mbe ndakwitegereza nyine nge musheramye kuri izi ntebe musaza tuyaguze ukaba uri kuri aha nyene witereke nge witereke nyene bwa bundi urubahuka kwera urubahuka ni ukuri ko imana utubahuka nawe twarakubwiye warase kumva ntange uzonjyana kuba ntashyitse no munsi ntajye ubwo ngiye kugita muri terase nzakwicwa n'inzara ahubwo uce tawe mo kugenda ubwo ndagiye kuzita ndagiye ntabwo nakwemera ko uzinjyana ndagiye kubita ntabwo washobora kuryinjya inzozi iwanyu n'iwanyu bararima umusaza wanjye ntabwo yakuzanye kutoza uza useka ibindyo ngaha udakeneye gutekera ugenda iwanyu ubwo ntitugukeneye uzoza uwari urinjya tuzita ntabwo tugukeneye ngaha urumva ntabwo tugukeneye ubwo uzotekera imizigo yawe ugenda nuri ngaho ntabwo uzandonkana amahoro ntabwo uzandonkana amahoro ubwo reka nigire kwiruhukira nyine numva ndushe
Ntazaza mbona uto inge n'amazi nzayagusuka nzayakumena. Nyine ngaho n'amanuzi. Ubu nzabivamo. Ubu nzabivamo koko. Mana koko anabaye. None uyu we nimukira nimbe n'uriya we ndaravugaga. Ntashire mu bikorwa. Ubu inzara ntigiye kunyica. Gusa nk'ubushira ndihe. N'ubushira buzi ko bino byose wari kubinkura.